Abateze amatwi Radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri Radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ubwo duheruka na Ruvubura yari ameze neza mu bitaro nyuma yo kujyanwa yo ku ngufu n'inshuti z'ubwo yari arembye, nyamara washaka kwivuriza muri gakondo. Bahiziwe yari ageze kwa Shema sanze akarabye umwana araseka ati mbonye umugabo wahaze inzaratsi. Shema nabatamuriza batusekeje ni wowe utaramenya ko imirimo yo mu rugo isaranganywa n'abarurimo nta kuvunishanya. Bwa butumwa bwa Gafarasi Josiane yari yakiriye muri telefone akumvikana ashavuye se bwari mwiki. Reka ntangire mwiyumvire. None se Fabio nihanganira gato ndaje niba atari ikihutirwa ruvubu. Noneho nguteze yombi wambaza icyo washakaga kumbaza. Ntabwo bikiri ngombwa. Urarakaye se kandi? Kwagiye woroshya ibintu. Ubwo rero wandikiraga abanzi banjye ubaha amakuru ngo bishimire ko bigaragaye ko ndwaye kanseri. Yewe wenyine. Ariko naragenze ndabona koko. Utangajwe n'iki se kandi uzi neza ko ibyo mvuze ari byo? Ruvubu, Fabiola wakora ibyo utekereje ntabwo ari jyewe, ni ukuri kw'Imana. Yego ye. Kuba tutakibana se, nibyo byanyambura ubumuntu nareranywe. Arewe, none se ko kibihutiye guhisha telefone muri iyo sakoshi yawe? Ni ukwihisha se ko ariho nari nayikoye n'ubundi njya kwandika ubutumwa nandikaga. Ayika ye, ubwo butumwa wabonyerega? Nta n'ibanga ririmo ariko nubwo atari ubwawe. Nanjye. Ndareba. Yego nyine, soma numve kandi. Vivian, reba mu gaseke. Amafaranga kunyaruke ungurire ibiro bibiri by'inyama n'umufungo w'ibitunguru. Ibyo nsomye si byo byanditse? Ariko Ruvubura, ko ikibazo ufite cyo kuba urwaye gihagije kubera icyo ubushakisha ibindi. None se Fabio, biriya bisubizo by'ibizami muganga amaze kudutangariza urumva byakiriye ute wowe? Icyo kibazo ariko ngira ngo nijye wakagombye kukikubaza, ahubwo mbwira ubyakiriye ute. Genda kubaye insubizo unanye ndagusubiza. Uko mbyakiriye rero, ku ruhande rumwe ndababaye ariko ku rundi ndishimye. Aha, si ibyo navugaga se? Ushimishijwe n'iki? Reka mpere kubimbabaje. Ni ibiki se? Mbabajwe n'uko urwaye kandi ukaba urwaye indwara itoroshye na gato. Nayo ikigushimishije cyo? Nshimishije. Nshimishijwe n'uko habonetse gihamya ndakuka ivuguruza ibyo wamvugaga aho nsebya ngo narakuroze. Muri make unyishimye hejuru rero. Ruvubu, waretse iki kiganiro tukagicumbikira hano? Nuko maze icyo uvuga. Uvuga ibyo ushaka byose birakureba. Ariko nibura ubonye ko twari mukuri mu kukuzana hano mu gihe we washakaga gwa kujya kwivuriza muri gakondo. Kwibeshya ariko ni ibya buri wese ibyo bibaho. Nshimye ko noneho wemeye ko wibeshyaga. Nuboneraho kwiga kuzajya wumva inama ugirwa bizagufasha. Nimba ahubwo nzabyiga. Wumva ushidikanya ko uzakira se? Uzakira rwose ndabyizeye. Muganga se ntiyavuze ko kanseri itarakwira mu mubiri? Reka tubyizere gutyo. Umukecuru, nyamara izina wahitiyemo umwana wacu ni ryiza cyane. Murakoze bana banjye. Yewe, ko baganza ari ryo mwahitiyemo umwuzukuru wanjye byaranshimishije cyane. Batamure, iryanjye ubwo mutarihisemo nzaribikira uzakurikira. Shatari rwose. Mbabarira agenza gake muko. Ariko nawe mwarayibonye ukuntu aganza agenda asa na sekuru umunyemanzi. Ako mukecuru, uyu mwana koko yari yageraho umuntu abona uwo basa. Nyamara wasanga mukecuru arebesheje ijisho rya mukuru. Abana banjye rega nagira ipimereye nabi. Wabaretse se Shanta, reba ikirenge. Urabona atari icya munyemanzi wagiye akagaruka koko? Mama nugaruka ejo ugasanga atafashe isura y'undi, ubwo tuzamenya ko asa na data munyemanzi koko. Kuva kera nzi neza ko mfite impano yo kwitegereza. Reka niwitegereza icyo kirenge urasanga ari fotokopi ya munyemanzi. Neza neza niho wagiye aragaruka pe. Batamuri, nonese ko utamubwiye ko hari abandi bavuye hano bavuga ibitandukanye n'ibyo? Aho batikise ego harabahamya ko asa na sekuru wundi da. Papa Shema cyane kandi ubwo nabo baba bafite ibihamya bitari bike. Mukecu, ngaho tubwire abavuga ko kabeba asa na papa, ubwo bo babikure ahubwo se bitwaye iki? Gusa umwana yasa n'abantu babiri icyarimwe. Ariko namwe murasetse. Umwuzukuru wanjye se
iburyo abaye ari umunyabumanzi ibumusaka umunyamuhumuro byaba atari byiza wa mugana kikora mukecu ndakumva kubesha umutima wanjye wanejejwe n'uburyo wakiriye umwana wacu umva ibyishimo byanyu nibyo byanjye bana banjye mama karame mwana wanjye ngushimiye iminsi mike imaze nyeretse urundi ruhande rwawe nk'umubyeyi ntigeze mbona pe batamuriza rwose erega burya nyina w'umuntu ntacyamusimbura nabura ntese kukuba hafi ese nyine batamuri mbwira ndakumva Chantal ko kuvuga ari ugutaruka kutwita no kubyara nyuma y'imyaka myinshi ntibyagutonda kihorere Chantal kumutonda gusa saba uko byabe nk'ugutangira urugendo rushya maze hari n'igihe umwana rero nazikamye mu bitotsi simwumve ko bigenda bitese mana yanjye aha akenshi nkanguka nsanga Shema yabyutse arimo amwitaho yamukoreye n'amata maze Shema Imana iguhe umugisha si abagabo benshi babishobora bose pe Shema ndagushimira mugabo wanjye tekereza ko ajya namuhindurira we ye Shema rugira cyo guha umugisha urakoze herwa Ishema no kukugira nk'umukwe wanjye urakoze mukecu Basaza, ziko nari ngize ngo ndimuhari? Bite mwana Viki. Ni karibu Viki. Mutuzo mbabona na se, wabusobanuye ko mudashaka kwakira abashyitsi. Si ibyo. Ahubwo tumaze kwakira amakuru atari meza. Kiwe? Muzeruvura byagenze gute? Sha, mama amaze kutubwira ko ibisubizo by'ibizamini bari bamukoreye byagaragaje ko papa arwaye kanseri y'igifu. Shapole sana nshuti na mwe menye cyabiteye ngo byashoboka ko yavuye ku nzoga nyinshi ntakubeshye inkuru y'uburwayi bwa papa injyanye kuri komera muvandimwe nanjye ntabwo ndabyakira ndabumva kandi ntibyoroshye kurwaza indwara nka kanseri mwana nihutse ukuntu yahoraga avuga ko yarozwe n'abanyamumanzi binyuze kuri mama yego sha ukuntu yabihamyaga nk'uwabihagaze hose sha Viki wenda ntibyakubayeho ariko biremerera umutima kumva umwe mu babyeyi bawe ashinja undi kumuroga sha nubwo ibyo bitambayeho ariko hari rumwe na bimwe muzi byambayeho kandi nabinyuze mu bunda akomeye bibaze kwikorera umutwaro wo kumva se ashinja mama wawe uburozi none dore birangiye bibaye kanseri ikintu kimwe maze kubona nuko dushatse twakwakira ko kuba tuvuka kuri ruvubura ari umusaraba nk'indi yose wowe nibwo ukibimenya se sugira njye maze igihe kinini mbizi mukomere pe ubuse kuko nk'ubuye muzigo uremereye utya umuntu azawufatanya no kuba umuryango wacu uhora muri vuruguvurugu bivemo koko ibihe murimo nanjye nabinyuzemo inzira nk'iyo yo gukomeretswa n'amateka y'umubyeyi icyo nabasaba ni ugukomera kandi mugahagarara gitwari sibyo urakoze Viki gusa ntibyoroshye pe ntabwo byoroshye byo ikintu cyanteye imbaraga zo gukomeza kurwana mpaka ndenze ipfunwe naterwaga n'ibyo data yakoze nuko nakiriye ko ayo mateka ari aya data atari ayanjye nyamara ako kanama ni sawa sha Viki nukuri ariko ubundi wa mugana amateka turwana nayo ko ari ay'ababyeyi bacu twe twakwiremeye ayacu ikibazo cyawe uyu munsi wumva wakubaka amateka yawe ejo ubwo wasubiye ibumsa kandi ubwo we suko erega ibi papa wanyu ruvubura yakoze ntabwo yabikoze mu izina ryanyu twari abahe se shaka ko twari impinja ikindi ajya kwijandika mu makimbirane no kugira nabi ntimwari umutumye rero nababwira ngo usunga mbere hashimwe imana yaduhaye inshuti nziza nkawe Viki nsha ndashimye Jimmy uzi ko tuganiza twumva twuzuye ibimorare niko kuri nyamara mukwiye kubaka amateka yanyu ubwanyu si byo kabisa Tamuba ubwo wasanga kandi ugiye kubeshya ngo ntabwo wanyumvise manyo bitese uwo muntu wakubeshya te kumwiza manyobwa tigatera umwako nuwe ariko manyobwa ntukansetse ibyo subikwe he none hanyuma tejya mu ba ndakumva nta kanunu k'imyenda wigeze kubudira aho wari wayanite imyenda se akanunu rero icyo nakubwira nuko nifuzaga kugushimira wowe n'umutware wawe kibanga
Udutsimira cyane rwose. Udutsimira iki? Mbashimira ko we na kibanga mwaranzaniye imyenda yanjye kandi mukaba mwaravunitse mukurikirana umujura wari wayibye. Sa ndakubonye ntumbonye. Wabashwe n'iki se kandi manyo? Ngo mbabazwa n'iki? Koko nonese kuba ngushimiye ngize nabi? Sinari nzi ko umuntu w'umugabo nkawe ugira ubusutwa nk'ubwo indatwa. Karabaye erekana n'ubu sindamenye icyo nzira. Nihitiraga urampamagara ngushimiye ko wamboneye ibyo nari nabuze none ubigize birebire. Ni gute ntabigira birebire se kandi waratwumvirite? Njyewe narabumvirije. Waratwumvirite nyine? Nabasanze iwanyu se? Aho waba ndi hose uri mu ikoto ryo kumva ibitakureba. Hanyuma se kibaso uramutse urakaye ubwo njyewe nakora iki? Wowe wateka hari ikindi se? Amabogisa yawe ntiwabonye hari ikindi utubaza? Ibi ni bya bindi bavuga ngo ibikorera umwana ikakurusha kuraka. Ugize ngo iki? Ibyo muba subiramo numve. Ngwingwa igibite. Unanyitegereze usanga ndi igisimba koko. Manyo, reka kwirengagiza urabizi neza ko we na kibanga ibyo mwakoze ari amafuti. Kuki mwaje kunsebereza mu idirishya ryanjye nyuma yo kunyibira amabox? Wowe kuki wumvise imipango yatu yose yuko turi bugaruze imyenda yawe ugateteka? Kuki mwaje kuyipangira ku idirishya ry'icyumba cyanjye? Nuko ndari yatu wowe uri umupangayi. Mu magambo meza iyo nyiramada avuze ufunga umunwa. Ariko ye. Aba narakeze ndabona koko. Hari n'ikindi tugiye no mu rukiko cyagutindajya mu ba. Muri make biracyaza. Niko jya mu ba. Ni gute watinyutse kungorondora akaboko ukaba waratumye ngo nabi none ibitutu byanjye bikaba byaravuye ku mudongo. Ntabwo ndateka. Hajemo n'icyaha cyo kwangiza umutungo karemano da. Jya mu ba. Ndakubwiye ikibazo gikomeye cy'ibitutu byanjye byavuye ku mudongo aho ku mpapuro ugateka. Pore basi. Ariko hari undi n'ikindi jya mu ba. Fungura amatwi wumve icyo ngiye kukubwira kandi uhite ugishyira mu bikorwa. Alo? Josiane. Gafara. Niki se? Ndakunyi nde ya foto waranyoherereje igaragaza ubwambure bwanjye ndi mu cyumba n'uzagira undi yereka. Yo, disi ka Josiane kanjye kagize ubwoba. Mbabarira Gafara, ni ukuri. None se Josiane? Kara. Ko numva kigunga kurara nyigejeje aho igomba kujya. Gafara, mbabarira pe, ndakunyi nde mbabarira. Ni ukuri kwimara ntabwo nzonya no gutekereza kukugirira nabi. Kungirira nabi? Wowe? Wabishoboza iki se? Gafarasi n'akana k'Imana ntacyo ushobora kumutwara. None se Gafara, kuri ifoto igaragaza mu maso hanjye waretse kugira ahantu igaragaza koko? Umvara, ese bwa bwenge wari ufite twibishaga bwayoyokeye he Josia? Nukuri mbacyara umunyabwenge Gafara. None se kuza ubwenge? Ni gute utarimo kumva ko kuba ugaragara mu maso hakiyongeraho ubwambure bwawe ari cyo kintera kuraje zo kwisakaza? Wagiriye umwana twabyaranye Gafara, azakira ate kumva ifoto ya nyina irimo kuzenguruka ku mbuga nkoranyambaga? Uko azabyakira byo simbizi, icyo nzi ni uko atari neza. Ariko kuko ni iki kigutera uwo mutima mubi? Umutima mubi? Ugira ngo hari aho ndagera se? Tekereza ni ukuri. Josia. Karame Gafara. Nkurikije ubugome wankoreye, njye ubwo maze kukwishyura ni rimwe ku ijana. Tegereza rero n'izo nshuro 99 nzabanze nzimaremo. Mana yanjye we noneho ndapfuye. Ngo mana yanjye, harya urayigira? Ni imana y'abajura n'abasambanyi se? Gafara wangiriye impuhwe koko nkwinginze. Umva rero Josiane, nkubwire kandi ufungure amatwi. Ndakumva mbwira. Ndumva mpamanya n'umutima wanjye ko uyu muntu aguhaye. Iyo ugiye kumwishyura umugerera mukewo yakugeremo. Ibyo se bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko ubugome wankoreye nzabukwishyura ku kigero numva kingana n'icyo wambabajemo. Papa Gashefu, mbasumbwira ikintu cyose ushaka ntiguhari kumbabarire iyo foto nk'igihande. Kuko urakomeje, icyo nagusaba cyose wakima? Wabyumvise rwose, nkora iki kugira ngo iriya foto isibe ahantu hose iyifite? Uzi ikintu numva wankorera nkareka kuyisakaza? Yego ndakumva. Ndashaka gusubira mu mibare neza. Imanza. Ukareba amafaranga yose hamwe nakuriganyije. Hanyuma ukagenda ukongera ugashaka andi angane nayo ubundi ukayanyoherereza. Ayo mafaranga ni menshi Gafara. Nawe kandi urabizi ko nawe nayakura. None se Josia? Ndakumva. Ugihishe inama? Nta kibazo. Iyi foto? Imbanze kuyoherereza nyiranjishi. Ngo? Abo mukorana cyangwa wamuhere kuri Gasore. Ayiwe. Aho bigeze ni ukuri Josia nateye agahinda naho ubutaha. Icyo maze kumva cyahembwe na Nahimana Clemence.
ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr. ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda, kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official, ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na mazi hake mitingene za mauru musitangwe tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hose nshuti mwese muduteze yumbi. Kuri uyu mugoroba Musagara Andereya araganira n'umukunzi wa Musekeweya watangiye kwiyumva ari umwana muto none bakaba ari inkumi. Afite byinshi ayivugaho birimo impamvu yayikunze kuva kiyumva n'icyo abayikurikira bakuramo. Uraho neza? Muraho. Watangira wibwira abaduteze yumbi. Murakoze cyane. Ni kwa Musekeweya Yasomuta, ndi umukobwa w'imyaka 23, ndi umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye umwaka wa kabiri mu ishami rya Political Science. Ni uruhuriane rutangaje kuba witwa Musekeweya kandi ukaba uri n'inshuti ya Musekeweya cyane. Nibyo bajya bavuga ngo amata yabyaye amavuta. Mm-hmm. Musekeweya se watangiye kuyumva ryari? Musekeweya nago navuga ngo uyu mwaka niho natangiye kuyumva, kuko namenye ubwenge nyumva. Wayikundiye iki se? Musekeweya ikintu nayikundiye muri rusange, njye nkunda amahoro. Mm-hmm. Nkunda abantu bishimye, nkunda abantu nyine babayeho mu mahoro batuje batekanye. Rero Musekeweya impamvu nyikunda cyangwa impamvu nayikunze ni uko iharanira ko buri muntu wese yabaho mu mahoro. Ubwo rero umaze igihe kingana gutya ukiyumva buri umukobwa w'inkumi, yego, kuki utayitezutseho? Urukumva keretse nanze amahoro niho nava kuri Musekeweya, ariko mu gihe intego yanjye ari uguharanira amahoro mu bandi, ntabwo nayivaho. Ariko iyo kumariye se? Musekeweya yubaka abantu mu buryo butandukanye. Mm-hmm. Yaba ari mu muryango, yaba ari mu mibanire y'abantu, abumvaga ko batabana bakabana. Ni icyo ngicyo njye kinyikundira cyane cyangwa icyamamare, ni uko iharanira ubumwe bw'abantu. Mm. Kuba uri umuntu ukunda amahoro ukayibona yubaka amahoro, ukumva yubaka amahoro, bumva bikufitiye akamaro. Yego. Hanyuma si hari abandi bantu wabuzi yaba yaragize ikintu imarira? Ngenda nkurikira Musekeweya, ngenda numva inkuru z'abantu batandukanye bahinduwe na Musekeweya. Mm-hmm. Abataravuganaga hari icyo yabamariye. Mm. Yego. Hanyuma se uko wumva inkuru zivugwa muri Musekeweya, bumva hari izikomoza kubibera aho wiga cyangwa se aho utuye cyangwa se no mu bandi banyuranye muhura nabo? Yego. Watanga ingero? Inkuru za Musekeweya njye mba mbona zizikomoza ahantu henshi hatandukanye, wenda muri sosiyete nyarwanda bitewe n'amateka y'igihugu. Mm-hmm. Rimwe na rimwe hari abantu baba batarakira batarumva agaciro nyine k'ubumwe bw'abantu, nyine kurenga amateka. Mm-hmm. Ariko nyine inkuru za Musekeweya nyine ziregenda zikinjira, hari igihe nko muri Musekeweya bakina. Mm-hmm. Umuntu akahita yiyumva. Mm-hmm. Niba mu mutima we agifitemo ikintu cyo kutababarira akavuga burya ninjye bivona. Mm-hmm. Ku mashuri twigamo hari igihe uva mu rugo hari ibyo uvanye iwanyu wagera ku ishuri ugashaka kubyaprika kandi bidakwiriye bitajyanye n'umurongo w'igihugu urikumva. Mm-hmm. Ariko ukumva Musekeweya ukaba ati bya bitekerezo numva byo byengumba kubyibuza ahubwo nkafata umurongo igihugu gifite. Arakoze cyane Musekeweya Yasomuta ku kiganiro cyiza atanze. Iki cyari igice cya mbere. Mbere yo gusoza, reka dushimire abari banditse bose tutabashije gusomera ubutumwa kubera iyi gahunda. Ibitekerezo byanyu byatugezeho kandi twarabishimye. Namwe abari baduteze yombi mwakoze cyane. Kuri mikoro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Musekeweya imuhumuro na mazi hake mitingene za mauru musitangwe. Harubango disimera.